Rosine azaba umugore w'umukristo uko bibiliya ibivuga. Ukabwira Rosine umugore bibiliya ivuga, ukagira nkubwira umugore bibiliya ivuga. Rosine arimo ambwira Pierre uburyo azasiga se na nyina akabana nabo akaramata mwembi mukaba umubiri umwe, kuko n'urubavu rwagarutse rwaje mu zindi. Iyo ni Imana yabivuze. Ega ni Imana yabibategetse. Yamwe ngo mwite izina azavuga ngo nigufa niyo magufwa yanjye nakarako mu mara yanjye azitwa umugore. Imana yavuga ngo ubwumvi imenye ukaba ubyivugiye. Nanjye itegeko nguhaye ni ukuzasiga se na nyina ukabana n'umugore wawe akaramata mwembi mukaba umubiri umwe. Ariko adamu ntaho se yageraga, nta na nyina yageraga. Icyo ni ikintu ugomba gutekerezaho cyane, tukareka kwiruka hejuru ugasiga se na nyoko ukabana n'umugore wawe akaramata mwembi mukaba umubiri umwe. Kajagari kaba muri uyu mujyi muri mu kazi w'umuntu washwanye mu rugo habaye umwijima muri kwa musaza wanjye, ugasanga umugore yaza ati rwose mushiki wawe yanguye ugahita wumva utari ko abantu b'iwacu urabanga. Bibiliya ntabwo ari uko ibivuga, ntabwo ari uko ibivuga, ntabwo Bibiliya ivuga ko hari ikintu kigomba gushyira umwijima hagati y'umugabo n'umugore bitwa abakristo. Ikigomba gushyira umwijima hagati yabo na Rosine cyose muba mukwiye kwicara mukagikuraho, mukagifatira umwanzuro udakuka. Urumva udakuka ibyo bya bigenda rwaserera mu mbuga, ugasanga umukobwa yatsinzwe mu cyaro bamwereje kwa musaza we washaka wabonye imibereho mu mujyi, yaza agatangira gukaraba yamara gushyiraho amagare mu giturage abatungura bagatangira kwija. Bambwira ati usinye ukora ubyaha bakayana kwa musaza wa nyirabwo naje kumva yanga bari kuri kwa umugore we waza usuzuga asanga agahangaye agatambije izo byashize. Tujya kubaza atajya kuguha raporo atajya kubaha ariko kubaza abantu b'iwacu banga mvuko bibiri ivuga iravuga ngo uzasiga so na nyoko. Ibyo asanga mu wabyivugiye ni Imana bimutegetse amaze kwita umugore we kandi gufata ayo magufwa n'akarako mu marayi azitwa umugore. Rero icyo ugomba gukora ni igiki? Ni igiki cyabaye mukicara hasi mushiki wawe nta kurupana na cyoza n'ibyombo ibi ngo nabwo mukozi wa yuru mwindo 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 kwa mama bagatumira maze kumenyana na benshi ni ngira ukayituma muhitikira gataha abafite undi bazambikana impeta asize se yawe na Rosine mwitandukanije agaruka kwambikana nawe impeta, abafite undi nawe bazaye urubavu rwazagenda bakajya kwambikana, niyo mpamvu atagomba gusigara ashize umwijima mu rugo rwawe. Ni urwo rubanza tutashobora guca. Oya, ibyo ni ibintu bibiri yivuga, biba ari ibintu bizwi. Rero umunsi Imana yaguhamagaye, ibi byose ndi kugusomera, Imana izakubaza, ariko warabitunganije. Umugore wawe wabonye koko kari igufwa ryo mu magufwa yawe, ariko se bibaho. Abagabo b'abakristo bo muri uru Rwanda bibaho. Abagore ni amagufwa yo mu magufwa yawe koko. Uzabimenya wowe uriyo utari gutoye ngemba nkora uzasanga avuye mu kabari kurya ibirayi bisatuye n'inkoko agera mu rugo asanga posho yarashize nakora ku gisuperi asange ni ibirayi bitekesheje amazi ahita amubwira ko mibe yamwishe. Ubu ni gufa ryo magufa yese kandi afite pasitori umwita umukristo, afite na padiri umwita umukristo, afite n'urusengero asengeramo kandi saa cyenda z'ijoro imbeho niza bariyoroshe ishuka neza. Ubundi umwotsi wa burushete ukomeza uve mu kanwa winjira mu kundi abuja ati mibe ndayumvise mugabo wanjye atumye atarara parike ntabwo ntabwo ibyo ibyo si ugira ngo wowe uri ubukristo. Erega abantu bigisha ubukristo nabi, bigisha ubukristo nabi, muraba yumva yafata umwanya akabukosora. Ntabwo rero yapiye ntabwo dushaka ubukristo bumeze gutyo. Turashaka ko ubukristo bibiliya ivuga ngo nicyo gituma uzasiga se na nyoko ukabana n'umugore wawe akaramata mukaba umubiri umwe. Umubiri umwe rero ni umubiri umwe, ntabwo amenya hepfo yahekenya haruguru atakoze ari umubiri umwe se wakwisatura amadevorse usaba kuri buri minisitiri uburinganire bwaremewe bigaze bibwirira mwabashyize mu mpamvu aje mutarabyumva uburinganire bwaremewe uburinganire kandi bwemewe n'abakristo bafite aho basengera ntabwo ari cyo kirya si cyo kirya bavuguruje imana umunsi azitaba imana izamubaza icyatumye ayivuguruza ndaje gusomera ibiriya wumva ukuntu ivuga umugore ubwo muri twashyizeho gusezerana uburyo butatu ivangamutungo risesuye ivanguramutungo risesuye ivangamutungo muhahana
abakristo kandi kizakwitaho iki kizakwitaho ngumwe mumura rwanda mushaka uburyo mugomba kujya gusezerana kontra gusinyana kontra itanu by'abazungu mwe twasimbuka tujya mu bazungu cyane tugiye gukora iki rero tugiye gusezerana uyu myaka izaba yarasezerana kontra itanu itanu uzaza ageze nagusezeranye turi kuzabona abapastori bagusezeranye ntabwo nagusezeranye itanu uzava ku murenge wagusezeranije itanu nuza ku rusengero ugiye kubwira ntabwo umusezeranye ukaba ugiye kwishingira ko ugiye gusezeranya karanata niko bibiliya yambwiye ntabwo ndabona itanu kandi ibyo biri kwihuta nibyo biri kujyamo ubungubu abana bari kwiga muri za yuniverisite barabishaka cyane barabyiga higa bakumva uburyo rwose bagomba gukora iterambere cyane bakazajya basezerana ejo bundi muri televiziyo hari ari umugore w'abanyamerika arimo avuga umwe yarafite 70 udafite 60 n'ingaruka udafite 50 ntabwo mwarabonye uwa 70 akabaza ngo urumva ngo ikintu kikunezeza ngo akavuga ati ngewe nezezwa kandi kuko abana bakaba bafite nk'imyaka 20 n'irindwi akavuga ngo ngewe nezezwa nuko nta muntu ushobora umbwira ngo ugiye hehe ngo nashatse kane ngo gushaka rero ndumva narabihaze ngo ibyo byacyugiye ngo umaze gushaka kane ubu rero ngo nezezwa no kuba ntawe umbaza ngo ugiye he ngo uraza ryari ngo ahanga ibyo biranezeza ko umuntu wese agomba kumara gahunda nishakiye ibyo ni byo bari ariko uko ari ugupfa ku isi uko ari ugupfa ku kirisito uko ari ugupfa kuko utazabona ubugingo buhoraho zine ejo bundi bazasezerana imyaka itanu kontra babisinye nabyo abapasitoro kandi bazabyemera ntabwo tuzemera twebwe uzajya ujya ku bandi bazagusezeranya itanu ndetse ntabwo gusezeranya bibiliya ntabwo ari kubwira reka nimwire rero uzasiga asoranye ku bandi n'umugore wa karamata ntabwo ibyo tubivuga atari uko tubibuka ababyeyi muri iyi minsi baba bane n'ingumi ariko icyo dushobora mu kuba musezeranye gutana bafite ariko niba ushaka kubwira iki sinasomye ku gusa ushaka kubwira n'izindi nshuti n'abandi bavandimwe n'ibindi bintu bikaka bya bindi wahoze amaso ni byo ukwiriye kubisiga ukabana n'umugore wawe akaramata mwembi mukamubiri umwe icyo mugiye gukora mukagikora kimwe mukagikora hamwe mucyumvikanyeho nk'abakristo bazajya mu cyumba hari ubwiherero buzindi rero bita twumva amasezerano yawe azi ndajya nkubwira umugore mwiza abagore bubaha imana uko bababa azasiga asenya abari mu gihe nawe akaramata ariko mbara icyo uzakora peteroli yari yaramuvuze ibice bibiri ibice bitatu n'umurongo wabo wa mbere inshingano y'abagabo n'abagore ubu ni byo mugiye kurahirira ni byo mugiye gusezerana imbere y'abantu bangana batya n'imbere y'imana ubwayo umubare w'ibice bibiri ivuga ku mudamu w'umukristo kandi aravuga ngo inshingano y'abagabo n'abagore namwe bagore ni uko mugandukire abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'imana bareshwe n'ingeso nziza z'abagore babo nubwo baba nta jambo bavuze babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanyije no kubaha babonye ingeso zanyu abagabo babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanyije no kubaha ibi rero ni iby'abantu ubu buriya twariro imana yashyize muri iyi bibiliya ariko babwita abagore muri iyi minsi nibwo bari gushaka kwikuraho ariko warama ijana warama 300 uzapfa uzayitaba uzayitaba tu nuyitaba izakubaza ibi waze ngo ibi wabigenyeje uti izabikubaza niyo mpamvu tugomba kukubwira utarapfa kuko gupfa ko uzapfa tu kuba warabaye mu isi uzapfa kandi ibi ahantu ni habiri ni ukurimbuka mu muntu utazima nyajya kubura n'abazuku n'ubugingo buhoraho mu ijoro ntabwo nta ntere paranteze iri hagati aho ngaho na bene gite ejo bundi yarabahakaniye ko na purigatori iba papa yarabereye ku mugaragaro aravuga ati nta purigatori ni umuriro n'ijoro mukajya muzana ibyo bintu yarabahakana ni ibintu bibiri rero kugira ngo rero uzashyike mu zindi bizagenda bitetse nk'ibi ngo nubwo waba nta jambo uvuze abonye ingeso zawe uyu nyaberi zitunganye zifatanyije no kubaha n'umurongo wa gatatu twavuga ngo umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma wo kuboha imisatsi cyangwa wo kwambara izahabu cyangwa wo gukanisha imyenda ahubwo ube uw'imbere uhishwe mu mutima umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro
nuji chiro chinshi umaso yima abyo bishero fite doze ayo niyo magambo ya abo ingeso nziza zitunganye zifatanije no kuba ntabwo ari ngombwa ko ubuha imisatsi ntabwo ari ngombwa ko wambara amazahabu ku matwi no mu gatuza n'ibikomo ku ntoki nawe yose ngo ahubwo bikwiriye ibyo bikwiriye kuba biri imbere ari umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro uwo nguwo ntabwo watuma umugabo atandukana n'umugore ariko izahabu imarigarita amahembe y'inzovu imisatsi itsibye neza ibyo ntabwo byari buze umugabo n'umugore gutandukana ntabwo ushoboka uzajya mu rukiko uzareba uzasanga abadamu beza cyane bitatse bameze ukuntu ukomeye usanga n'umugabo ari kuvuga ati mana ndasaba divorce n'uyu muntu wewe niba ucyari mu rukiko nk'ubu uri kumva uzavuga ariko uyu mugabo ahurikira umugore ko mbona umugore ari igitangaza ariko umugabo ntabwo amenya umugore w'inyuma ruzinga umugabo amenya umugore w'imbere twebwe turebe inyuma niho tuba tubona ko ari byiza ariko umugabo umuzi imbere arabona ameze nk'inkoni iteka cyane umugabo w'umuzi imbere niko biba bimeze umugabo amenya umugore imbere ntabwo amumenya inyuma umusaruro wari ufite abagore igihumbi n'umwe ukuntu yavuze mu migani ntabwo tubere yaravuze ngo umugore w'isura nziza akagira umutima mubi ngo ababeze n'impeta y'izahabu wakwicara mu izuru ry'ingurube salomo kandi afite abagore igihumbi n'umwe yaza abagore inzobere ibikara abagufi barebare abanini n'abatoya bose yari abafite ingendo zose yari azifite ariko ngo abantu n'abagenda bamenya buri wese agera kuri gare akavuga ngo kugira ngo mubane mu ishato inzu nziza ahatari ngo wakwibera wenyine ngo ku gasozi ngo kanumva ko agasozi ngaho kubana n'umugore w'igare mu nzu nziza ibyo byose aho rero byaba inyuma rero ntabwo umugabo urugo rwubakwa n'ibyo ngibyo abonye ingeso zawe nziza zitunganye zifatanyije no kuba umurimbo wawe uri kuba uw'inyuma kubaha imisatsi kwambara amazahabu gukarisha imyenda y'igiciro ibyo ngibyo ngo ntabwo ari umurimbo utangirika urangirika uri neza aho ari ntazi bajya muri saro byangiritse ariko ngo uw'imbere mu mutima we ntujya wangirika ngo niwo w'igiciro cyinshi mu maso y'imana ngo mbere y'ukuntu bibiri yikubwira murongo wa gatanu ngo abagore rero aba kera biringiraga imana niko birimbishaga bagandukira abagabo babo ngo nk'uko sara yumviraga aburahamu akamwita umutware we namwe muri abana b'uwo niba mukora neza ntugire ubwoba buhamura udakoreye kuri barangi ntabwo umugore w'umurukora akorera kuri barangi iyo umugabo wasuhuje hariya wumva umutima hanezerewe ntabwo utaraje atashye amahoro ukamuha udukweto dufunguye kugira ngo umubiri wawe ahumeke ukamubaza niba ku iposho hari icyo wasigaye ko bagurira agafantasi cyangwa nawe akacyayi wiriwe utere umeze ute akamuha amakuru nta kintu kinezeza rero umugabo nko kuba asanze mu rugo hahumeka uko gutambuka inyuma ujya mu kabati gufata isahani ujya mu gikoni kumva ukuntu nawe nta kintu kimunezeza nk'icyo ngicyo kandi nawe nakikunezeza nko kumva shefu yicaye muri saro umuha raporo nawe aguhinga ni ibintu bya mbere niba nawe reka ni byiza ko iremera umuka ariko hari ubundi bitaho abagabo benshi bamushyirwa inzoga n'abagore babo akaza saa tatu z'ijoro saa yine kugira ngo asange yasinziriye kuko yaje amusuhuje ngo wiriwe nawe agasubiza umwuka mu ndanga gatatu wiriwe nawe agahita ashyira baga aho ngaho agahita ajya ku kabari akajya amusubizamo kubera ko amafaranga ntabwo ariko akajya anywa imera ntigarukamo kugira ngo amasaha yicume ntabwo ari byo ntabwo ukwiye kuba umugore umeze utyo ukwiye kuba umugore yapfuye akwiye kumva akumbuye kuza kureba rozine mu rugo kumva akagukumbura akava ku kazi rwose atari bukererezwe n'igiparo ari rusange ari ku muhanda agasanga icyo giparo kitakuruta kugusanga mu rugo nicyo cyatumye imana ngo ibona adamu atakwiye kuba wenyine muri mbere umufasha umubiri ngo abagore bera ba kera biringiraga imana icyo ni cyo kibazo kigira abo bose nabo bavuga ko biringira imana ngo ni uko biririmbishaga barandukira abagabo babo ngo bakabita abatware ariko muri iyi minsi abagore bikigeze nabo baba bafite aho basengera ariko uzumvukana ahabwira umwana tubwira so azarye umutware sararye niba akwiye kumutwara arye bwira so azarye ari sarye kuko se abagabo bamwita umutware baramwita ngo ntazarye wowe njya bibiri aravuga ngo bwira so azarye so sararya shefu ntabwo arya arafungura ni muze mufungure
chef naarya sufura kajo numu gira kwangu gira sasa ni nimu kuti mugara ariko afite umurimbo w'inyuma yavuye muri sala ariko imbere ntararimbye bagoye chef naarya arafungura ngo sala yitaga barangu ni umutware umutware sala nanga barangu umutware ngo inurye hari umutware wangu inurye bahaka umutware ngo twatunganije ameza karibu ni mwinjire ukagira ngo barahamagara abantu bangana namwe kandi ari wowe wenyine ari guhamagara abagore bera bakera nuko babigenza akazi ngo birimbisha gutyo ngo bagandukira abagabo ngo bakabita abatwaye ariko buri misi arahagarara ati ngo wirurike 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 I'm going to go to the house. Ubundi Yesu yabwiye abayuda bari baje kumubaza bamufiteze imitegurire ngo baje bakare umwana w'Imana abari batane ngo barabuye uzo w'amadini nka bishopu na bapasitoro nka turi abandi bose ngo baraza baricya baravuga ngo tujye kukubaza akabazo Yesu ati ngo ari mumbaze ati rero ngo bize amategeko y'abayuda ukuntu ndetse ati ati hari umusaza wabyaye abahungu barindwi birimo n'ibibi aha ati ati uw'imfura arongora umukobwa basezeranye apfa rero batabyaranye kandi amategeko y'abayuda aravuga ngo murumuna w'umuntu bakwiye kumucika umwana uvutse bakamwitira wa wundi wa mbere n'uwa kabiri aje nawe apfa batabyaranye abahungu bose barindwi barangira arogoye umugore kandi nta n'umuntu yabyaranye ati ubwo se mwizuka zitwa mukande aravuga ati mwarahabye gusa witwa abayobozi b'amadini ati ariko mwarahabye ntabwo mwayobye mwarahabye mwarwiye nyuma yo kuyo aravuga ati mwizuka ntabwo hariho kurongora cyangwa kurongorwa abantu babaho nk'abamarayika ngaho muzabinganira n'abagabo twabaho nk'abamarayika ariko mukijya ku bisi ntibishoboka ibisi bikirafata no ntabwo bibakora ngo bazajya mubihomba bihomoka uno bihagarariye kurwanya imana ko yavuze umva ukuntu bivuga mu murongo wa karindwi ni umurongo wa karindwi wivugira urabona ngo namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge mu byo mubagirira kuko bameze nk'izabya zidahwanije namwe gukomera kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo kugira ngo amasengesho yanyu yere kugira inkomyi namwe bagabo ni uko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge mu byo mubagirira bameze nk'inzabya ni uko bibiliya byanditse bameze nk'inzabya zidahwanije natwe gukomera kuko wari urubavu rubavuga rwavuye muri adamu hasigara amagufwa y'amaguru hasigara n'uruti rw'umugongo hasigara n'ay'amaboko urwo rubavu ari rwo kwa muganga ntabwo rero umuntu yakwirata ngo ufite imodoka yabuze ipine ngo nawe ujye wumva ugenda nawe nyina buze ipine yabuze imodoka ngo abagabo bumve mwese mufite umwana uriho ufite umuntu wabuze urubavu ngo nawe ufite urubavu rwabuze umuntu ibyo ntabwo bizakunde icyaduha ikintu cyabuze rwanda baba ari ikindi kintu cyitwa bakagira irindi dini ritwa ubukirisito ariko niba ari ubukirisito bwose buyoborwa n'iyi bibiliya uwitwa umukirisito wese agomba kuyoborwa n'iki gitabo ariko baragitaye dufite aho dusengera dusenga binyuranyije na bibiliya tuzajya mu ijuru twaremeye kuzajya mu ijuru twarikoreye ntabwo ari ugupfa kurijya no biramupanga ni ukurikorera badanyeri bashyirwa mu nzobo z'intare abandi bashyirwa mu itanura ry'umuriro bahamije imana banze gukora ibintu bumva abandi bakora ibindi babintwari turavuga muri bibiliya abantu bakitera hejuru ubu se muri iki gihe uzabintwari gute ku bintu byose bizo kwasandukanira uruta kugiraho ingaruka ngo imvura yanyanye ibi ngibi abahungu bakandagiye umuriro twebwe amazi maduza ibi ni ibintu binaniwe cyane birangije binatubwira nawe bagabo ni uko mubane n'abagore banyu mwerekane ubwenge mu byo mubagirira umugabo icyo agomba gukora utwara abagabo badusuzuguza ahubwo ukabona n'umugabo ku gitsina mu bwonko afite akajagari akajagari usanga barabaza ngo ngo izi ni indundi umugabo ufite ikoti ngo ni indundi ngo muranyongeza umugabo shefu
kukameza ashefu kukameza hala kukule wajia baba utakajaga alimako mmuta wenda wadamu mwaga futa chana mwamuja magani nane kuipura wa agira magana tanu karimokana liki kazi kukulinya ya zanete kuli miungu tatu bado wa kukulisha sekani tunu nishikano zani amakara isha na wadu wa kukulishijita na vaza ni chenga kumusi mukati nene kuja mwaga wadira kajaga alimako mmuta yoni yivamsu wawazote mwaga mwaga tina amakara kamerezi nyanga atako nani jituguru sengani nagoro kwitu mutware bakwe kugubira ngo nguhinurike nagutware ufite wowe byakuranye chef byavuze ngo mubyo tubagirira abagore dukwiye kugaragaza ubwenge kuko ni nzabe zidahanje natwe kumera kwitwa umugabo kabidefanda kabidefanda zero kabidefanda abawuti vuye kuba umugabo mugore kugushiraga saka bifite mu rutugu kada guhakaza na makara n'igitoki ubuki kore agasukuramo ka kandi gatoya kangu gatoya twavuganye 200 abo muri kaje bavuta umugore hano nakavuya umugore aje pera vuye guhasha ntashe maze tije ku mugore ariko we vere senani tarani 10 muri petrol yaze wishitu wishitu kaje kali ku ko nawe yaze gukora kicapi turi ngo yiriwe ko nawe rero nawe ni bidufu za kutubwira mise ta na petrol icu parano muno bijana na mafuta o mura fita kale ko bijana na ngundi bele bijo muga ko kugira ku defade jo zina ari nzaga zitabaje na kugira ngo tububahe umva le biri kitugira gituma bagore ba tubaza kora kuri barani ariko tububahe na baraganwa natwe ubuntu bw'ubugingo mwe buzajyana mu ijuru kugira ngo nimwicara mugiye gusenga amasengesho Imana yumve nta gisika cya hagati yawe nawe Imana niba ari bona mu rumwe koko uvuge ngo amasengesho watewe nda yumvishe biganza bya njye mfasha kureba ko muba mbiyemera aha kugira ngo rero twibarize karagirwa nakubaza ye karagirwa Jean Pierre wahisemo uyu mukara twaza Rosine kukubera umugore mushyingira mu gushyingiranwa kwera kw'abana b'Imana nzajya mukunda umukuyakuya umurinda nk'uko Kristo abigirira itorero uzamukunda mu byago no mu byishimo mukize cyangwa mukennye mu byaye cyangwa mutabyaye arwaye cyangwa ari muzima uzareka kwifuza abandi bagore ubane nawe wenyine gusa kugeza mutandukanijwe n'urupfu cyangwa Kristo agarutse uratubwira icyo utekereza nzamukunda muri byose kandi sinzamurenza abandi bagore byemereye ntyo imbere y'Imana n'abamarayika bayo n'itorero ryayo n'imiryango yacu Imana izabifasha wibarize Rosine nawe nakubaza wowe mukara twaza Rosine uhisemo uyu karagirwa Jean Pierre kukubera umugabo mushingiranwa gushingiranwa kubera kw'abana b'Imana uzajya umukunda umugandukira nk'uko itorero ribigirira Kristo uzamukunda mu byago no mu byishimo mukize cyangwa mukennye mu byaye cyangwa mutabyaye arwaye cyangwa ari muzima uzareka kwifuza abandi bagabo ubane nawe wenyine gusa kugeza mutandukanijwe n'urupfu cyangwa Kristo agarutse nawe tubwire icyo utekereza nzamukunda ugandukire muri byose kandi sinzamurenza abandi bagabo byemereye niyo imbere y'Imana n'abamarayika bayo n'itorero ryayo n'imiryango yacu Imana izabifasha Yesu abumugisha akaririmba abaririmbyi we Jean Pierre umwanya ikindi cyiciro cya kabiri baragiye subukura ruko amaze kutwereka Rosine mu maso kwasa
baka basukura icyiciro cya kabiri cy'amasezerano bambikana impeta n'ubundi bagira ibyo basezerana bazamura izo mpeta tubabwira impamvu zazo izi mpeta mujye muzitandukanya na za zindi abagore baba bafite nk'icumi ku ntoki cyangwa umunani esheshatu zitandukanye ziba zitandukanye buriya rero baba bagira ngo no kurimba rwose nibyo aba yarimbye rwose ariko mu mvugo ya zirya mpeta abagabo bangana na zirya mpeta nabo yabarangiriza ikibazo nibyo biba bivuga ubundi nibyo biba bivuga uba wabikora izi rero zo ni impeta umwami farawo yambitse yozefu kugira ngo abanyegiputa bose nubwo wari umugurana atari uwo muri icyo gihugu bamenye ngo mu egiputa nta wundi uruta yozefu usibye farawo wenyine ni na korera bivuze aba uyu ntabwo aba yararerewe mu muryango uyu ariko samuyeli iyo uyibonanye rozine iriya rupeta ku rutoki baba bagomba kumenya ngo usibye ya piyeri wenyine muri uru rugo muri uru rugo usibye ya piyeri muri icyo gihugu cyabo cyitwa urugo rwabo abandi bose bari shinya urinzi kuri rozine niko biba bigomba kuvuga turagira ngo n'ubundi aya imana icyo wumva ajya ibindi agusezeranye urutoki rw'amasezerano bambitse iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo n'ubwizerane mweguriye ibyanjye byose musezeranya ko nzagukunda mukuyakuyemo ko kwita bigira itorero ko nazakurenza abandi bagore nzabana nawe gusa dutandukanywe n'urupfu cyangwa kwita agarutse mbikoze mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen yeguriye ibyanjye byose gusezeranya ko nzagukunda kugandukira nk'uko itorero rigirira kirisito ko nazakurenza abandi bagabo nzabana nawe gusa utandukanywe n'urupfu cyangwa kirisito agarutse mbikoze mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera ushobora kuba nta mpano wabapfunyikiye ariko kuba tugiye kubasengera imana nawe ufite icyo wabwira imana wakwifuriza uru rugo tugiye gushingwa uyu munsi turagira ngo rero tubasengere imana mu izina rya yesu imana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya yesu kirisito umwami n'umukiza wacu imana ntabwo uhinduka wari uri kera ni kuri n'uyu munsi no kuzahora n'iteka ryose uri hejuru y'amajuru ubereye mwiza abakutegereje abagushikabijeho umutima urahinduka ageze iteka ndagushimye kuri uyu mugoroba ndagushimye kuri iyi tariki ya karindwi z'uku kwezi kwa gatandatu kuri iki gicamunsi ndagushimye kuko utugiriye neza urinze abana bacu barinze ubwoba bwo kwishingira barinze ubukristo bwabo uyu munsi bapfukama imbere yawe imbere y'itorero n'imiryango n'inshuti n'abavandimwe mwana basabye kumugisha kuko icyiciro bavuyemo n'ikindi bashyizwemo kugira ngo tubasabe umugisha kuko urugo bagiye kubaka mwana ya burahamu mwana ya isaka mwana ya yakobo yemeye wumve gusenga no kwiringa ku itorero ryawe isabe umugisha ya piyeri na rozine kuko urugo bagiye gushinga yemeye basabe umugisha uba mu biganza byawe umugisha w'abakubaha umugisha w'abagukunda umugisha w'abagushikamije umutima umugisha abana bagira kwiringira nyemerera basabira umugisha mu izina rya yesu nsabira urugo umugisha nsabira imbuto zo mu nda yawe umugisha nsabira imbuto zo mu nda yawe umugisha nsabira imbuto zo mu nda yawe umugisha mwana nsabira abasha bari kuva mu maso hose umugisha nsabira abantu b'ubuye babaswa umugisha mwana w'abahanzi nsabira imirimo y'abahinzi umugisha nsabira urupfu rwacu
bagira umugisha na Yesu basabira umugisha bizera bya Yesu basabira umugisha anye basabira umugisha arafite amahirwe Shoulder of the Bandy, get a nomination to the back of the way. Man, I don't have a bit to the team. I have a bit to the team. I have a bit to the team. I have a bit to the team. Yes, Shiva.